Umuco urangwa n'ibintu bitandukanye birimwo imibereho, imibanire, iyobokamana, ubuhanzi n'ibindi bitandukanye. Kimwe mu byagiye biranga umuco nyarwanda harimwo ubuvanganzo bw'abanyemvugo cyangwa nyandiko. Gusa abakurambere bacu bakoreshaga ubuvanganzo nyemvugo mbere y'umwaduko w'abazungu kuko batari bazi kwandika. Icyo tugiye kugarukaho uyu munsi ni ubuvanganzo nyemvugo, gusa nabwo ntitubuvugaho bwose kuko bwigabyemo ibyiciro byinshi bitandukanye. Icyo tugiye kugarukaho ni insigamigani ebyiri ndetse zaje no kwinjira mu ngeri y'imigani y'imigenurano abantu bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi mu gihe hari uwo bashaka guhanura, kugira inama cyangwa kwigisha ariko batazi imvano yazo. Izo nsigamigani rero tugiye kurebera hamwe aho zakomotse ndetse n'igihe zikoreshwa nta zindi, n'ujya gutera uburezi arabwibanza, ndetse n'indi ivuga ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Nk'ibisanzwe ndi mwarimu Kijana nguhaye ikaze, ariko ngusaba ko niba utarakora subscribe uyikora ugakanda no kukazogera kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose tubagejejeho inkuru zijye zihita zikugeraho aho waba uri hose. Ujya gutera uburezi arabwibanza niyo nsigamigani tugiye guheraho turebera hamwe aho yakomotse ndetse n'igihe bayikoresha. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wabiriwe n'amahirwe akabanza kuyihwabaho mbere yo kubegera abandi cyangwa kubasagurira. Nibwo bavuga ndetse bishima ngo ni koko ujya gutera uburezi arabwibanza. Wakomotse kuri Mibambwe Sekarongoro aho Mugisha umuhungu we Yuhi Gahima i Remera y'Abaforongo mu Buriza, hari Kigali ahasanga mu mwaka w'1400. Mibambwe Sekarongoro yari afite umugore witwa Nyirahondi Shetsa, banamwita Hondi, gusa kwera umuhungu we Hondi baciraga ubwami. Nuko babyarana abana benshi cyane. Amaze kuba igikwerere atangira kwibaza no gushaka umwami uzamuzungura. Arashishoza asanga bene Nyirahondi bose barabaye imyarumbo, ni ukuvuga ibigoryi. Ni naho umugani w'imyarumbo ya Nyirahondi waturutse. Babona umuntu ufite abana benshi bamuburiye uburyo bakavuga ngo bene naka ni imyarumbo ya Nyirahondi. Ubwo baba babagereranya na bene Mibambwe na Nyirahondi abo ngabo. Abo bana ba Nyirahondi rero Mibambwe amaze kubona ko bose ari imyarumbo, yararaguje yereza kurongora undi mugore. Arongora Amatama ya Bigega w'ibuha muri Tanzania, ariko amurongora mu bwiru. Amaze kumurongora babyarana umwana w'umuhungu samwita Gahima. Atambutse ubutambambuga Mibambwe amucana na nyina abacira mu karambo ka Rukore. Ariko ntibyari ukubaca byo gucibwa, ahubwo byari ukubabundisha, ni ukuvuga kubahisha, byo kurengagiza rubanda na Nyirahondi kugira ngo babone ko ari ukubanga naho ari ubwiru. Nuko Mibambwe atangira guha umuhungu we amaboko atyo. Intore zataha umutwe abonye ko ari abahanga mwimasha akawuca, ati sinshaka uyu mutwe, ni ibigoryi baciriye mu karambo ka Rukore basanga ibindi bigoryi nkabo. Akongera akiyenza ku mutwaro ukomeye kandi ufite ingabo z'intwara, ati nguciriye mu karambo ka Rukore n'ingabo zawe. Uwo akajyayo akayoboka Amatama n'umuhungu. Agumya kubigenza atyo by'ubwiru, naho rubanda bagakeka ko bamuroze. Amaze kubona ko umugore we muto agwije amaboko, bene mukeba we batakimushoboye, ahamagaza Nyirahondi n'abiru, ariko bamaze kuzana Amatama n'umuhungu we kare bashyira mu kigega iyo mu gikari. Bene Nyirahondi bamaze guterana, Mibambwe abwira abiru ati dore ndashaje, none ngaba abana banjye n'intanga muzashakemo umwami. Abana na nyina bakura ubwatsi. Abiru bo ariko bari bazi ko Gahima ka Matama ari we mwami. Mibambwe arongera ati kandi bana banjye ngiye kubaha imitsindo kubera ko naciye Matama n'umuhungu we n'ibindi bigoryi, none aho bari ngo bakaba baduhigira. Ati nimara gutanga muzabatere mu bice. Ati kandi ntimuzabatere mujyanye intwaro, ahubwo muzajyana imifunzo niyo izabatsinda. Ati kandi ntihazagire umwana n'umwe usigara adateye iyo nabaciriye iyo mu karambo. Nuko amaze kuvuga atyo ati nimuze tujye mu gikari batere uburezi, ni ukuvuga ngo mbahe umugisha.
Baragenda ahagarara ku kigega Gahima na nyina barimo, akerekeza ibitugu, amaso ayerekeza kuri Nyirahondi n'abahungu be. Umwiru Mwimika amuhereza uburo, dore ko ari bwo burezi buvanze n'ibindi by'ubwiru bitazwi na rubanda bose. Mibambwe arabwirenza bugwa inyuma ye ku kigega. Abigira kabiri, Nyirahondi ayoberwa ibyo ari byo, aramubaza ati ese ubwo uragira ibiki? Mibambwe ati ujya gutera uburezi arabwibanza. Matama n'umuhungu bahabwa ubwami batyo, nawe Nyirahondi n'abahungu bibwira ko bahawe imigisha. Ngiyi inkomoko yo gutera uburezi bwabaye gikwira mu Rwanda. Umuntu yabona ibintu akabanza kwihwaba mbere na mbere yijuka, akabona gusagurira n'abandi. Niyo rero mvano y'uyu mugani baca bavuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Gutera uburezi ni ugutanga umugisha. Undi mugani n'uvuga ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Uyu mugani bawuca iyo bumvise umuntu w'inshanutsi usanganywe amagambo y'ibitanda-mpaka, akocoye ijambo rikikiranya ibyari byabuze uruhero rw'umuti. Nibwo bavuga banamushima ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Wakomotse ku musazi Rwugamo rwamaze Yuhi Mazimpaka uburakari, yari yagiriye umuhungu we Nyarwaya atabarutse i Burundi ahagana mu mwaka w'1700. Nyarwaya rwa Mazimpaka yakundaga gushotorana cyane. Bukeye atera Uburundi bw'ubusoni rwihishwa, arabuyogoza ahitira mu Birangira bya Ntaga, ahica umuganwa waho Rusengo rwa Kanago, anyaga umugore we Kibero cy'Ubukombe, aramuzana hamwe n'inka nyinshi n'indi minyago. Byose abyereka se. Aho kubishima arabimwirukanana, aramuca ngo kuko yagiye yatamwohereje, araruwe n'ubushotoranyi bwe buvanze n'ishyaka ryo kwanga kurushwa ubugabo. Nyarwaya yari afite imitwe 3 y'ingabo, irimo uwo muzitwa Ababito zari intwari cyane. Bukeye atera Uburundi bw'ubusoni bubangikanye n'Ubugesera, arabanesha. Ahanyaga inka nyinshi, barazambukana zifata hakuno mu Bugesera. Ategeka kurobanura amabara, buri bara rikajya ukwaryo. Barobanura imikara, ibihogo, amagaju, ibitare, ibibamba, ubugondo n'andi mabara yose y'inka abaho yarazi azirimo. Birangiye haza umugabo w'umusaza abaza abo asanze mu nkati, izi nka z'ibihogo ni izande? Bati ni iza Nyarwaya. Ziriya se z'ibitare? Bati nazo nizi. Akomeza kubabaza amabara yose y'inka, zose bakamubwira ko ari iza Nyarwaya atabarukanye. Arongera arababaza ati ko numva zose ari iza Nyarwaya, izanyu ni izihe ko mwatabaranye? Bati zo twanyaze zose nizi. Umugabo ati mbega abantu baruhijwe n'ubusa, mwanyaze inka mwese none muzerekeye umwe? Bati nubwo ari ize nize natwe kuko turi ingabo ze. Abagaragu ba Nyarwaya baramusanga, bamubwira ayo magambo. Ahamagaza Nyakuyavuga ati kuki unteranya n'ingabo zanjye ukazishyiramo umutima mubi? Aramusingira, aramuhondagura. Umusaza ati uru rugomo ndeba ufite harya ngo nuko utabarutse mu busoni? Waba utabarutse mu Birangirwa bya Ntaga kwa Rusengo rwa Kanagoho ntiwavuze ugahora da? Nyarwaya aramureka, ahindukirira abo bari kumwe ati aho hantu murahazi? Baramuhakanira. Biramubabaza kuko batahamenye ngo atereyo. Igihe bakiri aho yibaza uburyo yamenya aho hantu bamwogereje ngo ahatere, abona umugabo w'Umurundi uje aho bari, ari kumwe n'abana be b'abasore bagera kuri 5. Amugeze iruhande akoma mu mashyi ati mwana w'umwami, mvuye i Burundi nshitse nza mu Rwanda, nshikanye n'inka 250 n'abana banjye 15 n'abagore 5. Byose mbizanye mu Rwanda rwa so, none unyakire uzanyereke Mazimpaka. Amaze kuvuga atyo, Nyarwaya aramubaza ati uzi mu Birangirwa bya Ntaga kwa Rusengo? Undi ati ndahazi ndetse niho nturutse. Nyarwaya ahitsa agatima mu nda ati ese ntiwahangeza ukahanyereka? Uwo Murundi ati ujya kwenda iki? Undi ati ndashaka kuhatera. Murundi aramwenyura ati wowe utera mu Birangwa bya Ntaga? Nyarwaya ati Umurundi ati ufite ingabo zingana zite ushaka kubateza?
Nyarwaya ati nizi turi kumwe gusa. Umurundi ati ubiziranyeho na so? Undi atoya. Umurundi ati hari imana wejeje zo kuhatera? Nyarwaya ati ntabwo naharagurije kuko ntari isanzwe mpazi. Umurundi amugira inama ati banza ujyane iyi minyago dore ni myinshi, ndetse nanjye unshyiremo n'abana banjye 15 n'abagore 5 n'inka zanjye 250, maze ujye inama na so muragurize gutera mu birangirwa, kandi umwongeze ingabo, izi ntizihagije. Ati ni ahantu ubarirwa. Ati mbese wumvise ko hari umwami wigeze kuhatera? Nyarwaya ati ntawe numvise. Undi ati naho rero genda ubanze ujye inama na so, nakwemerera uzatereyo nzahakwereka. Nyarwaya ararakara kuko iyo nama itamunogeye. Abwira uwo Murundi ati namara amaje ndaterayo nta kizambuza. Umurundi ati utagira ngo ni umunyabwoba, hogi nkujyaneyo, ndetse n'abana banjye ntibasigara, turajyana, uretse abatoya n'abagore, bo nibasigarane n'abantu bawe basigare muri iyi minyago. Atariko mwana w'umwami, ubwo wanze ko tujya imigabo, nitugerayo tuzajya imikokwe. Arongera ati ni byiza ko twajya tugenda nijoro ku manywa tugatebera mu bibira, tukazaturumbuka tugezeyo. Ati naho turamutse tubateye ari ku manywa, twatangira kurasana tukiri ku nkiko, tukahashirira mu nzira, nibura utanagezeyo ngo uharebe. Nyarwaya yemera iyo nama, bakajya bahaguruka nijoro, bwajya gucya bakarigita mu mashyamba, kuko uwo Murundi yari azi inzira zose zijyayo. Bakomeza batyo barinda bagera mu birangirwa. Batunguka kwa Rusengwa nimugoroba, basanga adahari. Yari yaragiye mu rundi rugo rwe, ari narwo ingabo ze z'intwari zabagamo. Nyarwaya ajya mu rugo, aramukanya n'umugore we. Birangiye amubaza aho umugabo wari. Undi arahamubwira. Nyarwaya ati yamenye ko namuteye arahunga. Umugore ati si ukuguhunga yagiye hambere, ahubwo namenya ko gakuru uzamubona. Nyarwaya ati ndamuteye Nyarwaya rwa Yuhi, ndi nka Kayaburunga, nishe nta gihera mucuza imfura, iyanjye irandamira ndatsinda. Ati ndaye hano kandi turaryamana. Undi ati naba nibyo, naho ibyo gutera byo ntabyo wishoboreye. Niba rero wazanywe no kwisambanira, dore ndi hano, umugabo wanjye ntahari, simfite undwanaho. Ariko nibijya kugeza ejo iki gihe utarabona uwanshatse, uzabona uwambyaye. Umugore wa Rusengo amutumaho intumwa z'impayamaguru, ariko bucece. Ati nimwihute mujye kumubwira ko Nyarwaya yamuteye, kandi mumubwire ko yahinduye urugo rwe, ari we wabaye nyirarwo mu buriri, muti ahasigaye ni wowe warumukuramo, byaba bikunaniye rukaburwe. Intumwa zigenda ubutarora inyuma, zisohoza ubutumwa. Rusengwa amaze kubyumva ko Nyarwaya amubereye mu rugo, aratangara cyane ati hashisha amazimpaka wenyine, umuntu wahishirije inzoga ku ijuru rya Kamonyi, none umuhungu we akaba yaje kuzisindira mu birangirwa bya Ntaga. Ubwo araratumye intumwa zigenda ijoro ryose zijya mu ngerero guhuruza, bujya guca ingabo ze zimusesekaraho. Rusengo ahurura ubwo, Uburundi burashika, ingabo ziba nyinshi cyane. Bigiye kugeza ku mugoroba, Rusengo n'ingabo basesekariwe mu birangirwa. Basanga Nyarwaya ashegeye mu rugo kwa Rusengo yamwiteguye. Ingabo za Nyarwaya zisanganiriza Rusengo, icumu rirasabira. Nyarwaya ava ku buriri, arambara, afata intwaro ze, arasohoka. Ageze mu muryango, umugore wa Rusengo aramukurikira. Ageze mu rugo, umugore abageze mu muryango. Nyarwaya arasitara. Umugore ati mpore ndi kibero cy'ubukombe, umugabo twararanye ntakomereka. Nyarwaya arabyumva, aramusubiza ati urakoze wowe kabyara we, ubwo umpumurije. Nyarwaya yiruka avuna ingabo ze. Umugore yisubirira mu nzu ye. Ubwo ariko intambara yarashojeje, kuko bwari bwije. Bamwe bajya iwabo, abandi kwa Rusengo mu rugo, Abanyarwaya bajya mu ngando zabo. Mu gitondo cya kare bashinga ingamba, bamwe mu myanya yabo, abandi mu yabo. Nanone bwira ari nta baranesha abandi. Ariko ubwo Nyarwaya yari afite umutwe w'intwari cyane witwaga Ababika, akaba yabakumirije, ababuza kurasana, ngo bazarasana Abarundi bamaze gucogora. Rusengo nawe yari afite ingabo z'intwari cyane zitwaga Abana b'Ingwe, nawe yabakumirije ngo bazarasana Abanyarwanda bamaze kunanirwa.
ubwo bwenge umwe yabugize ukwe undi abugira ukwe. Hashize iminsi 3 barasana imyambi n'amacumu by'Abanyarwanda bibashiriraho. Nyarwaya abaza wa Murundi wamucikiye akamuyobora aho ngaho ati mbese nta hantu wamenya hiherereye cyane ngo tujyaneyo abacukuzi n'abatanazi tujye gushakira ingabo imyambi n'amacumu? Undi ati ndahazi. Nyarwaya abwira umwana we bari batabaranye witwaga Bideri ati sigara ku rugamba ngiye gushaka intwaro z'abo bantu dore izindi zimaze gushira. Ati kandi ejo uzarekure ababito bajye ku rugamba. Nyarwaya ajyana na wa Murundi bajyana ahantu h'ishyamba harimo umukoke uteye ubwoba urimo isuri n'andi mahwa y'imifatangwe. Bawushoka baciye mu mwambu wabo. Uwo Murundi yibutsa Nyarwaya rya jambo yamubwiraga yanze kumva inama ye ati sinakubwiye ko ubwo wanze ko tujya imigabo nitugerayo tuzajya imikoke? Ati dore imikoke nakubwiye niyo yiyi. Nyarwaya ati niko ko wambwiye ukuri ariko sindava kwizima ndacyakomeje imigabo yo kurwana. Ubwo rero bamaze kugera aho hantu batangira umurimo wo gucura no gutanaga no gukwikira amacumu yavunikiye mu babisha. Babikorana umwete. Ubwo Bideri n'ingabo zabo basigaye ku rugamba. Bukeye umwimirizi w'ababito arabazibukira bajya ku rugamba. Rusengo nawe akaba yararanye umugambi wo kurekurira abana b'ingwe ku rugamba. Uwo munsi ababito n'abana b'ingwe barasakirana. Rucura kabunda rwiyama impunzi barutera amazi aragaruka. Ni ukuvuga ko bose barasanye badasubira inyuma. Hashize iminsi 3 bikimeze bityo Rusengo ahamagaza Bideri ati ye Bideri bya Nyarwaya we. Undi aramwitaba ati hagarika abawe nanjye mpagarika abanjye maze tuvugane. Bahagarika intambara ingabo zose ziraruhuka. Rusengo ati yewe Bideri we. Undi ati ye. Ati waje uzanye na so muza munteye muza muri abatindi musanga ndi umwinazi mwaje muri icyago musanga ndi kabutindi mwaje muri bunyice mukanzungura birabananira nanjye nibwira ko nzabica mu minsi 2 nkaba mbamazeho none sinabishoboye. Ati ndagira ngo nkubwire inama mfite. Nubwo ntaheruka kubona so ari kuri mu cyimbo cye enda dutorane inka izanyu muzijyane izibaye izanjye nzisigarane kandi zo muzabona zitageze hano muzazitware nazo. Bideri ati ndabyemeye. Intambara irahosha. Bukeye inka zose ziratumizwa ziteranira hagati yabo barazitorana. Birangiye hasigara inka imwe ariko nziza cyane. Rusengo abwira Bideri ati nararangiye narafukuye nduhira naciye icyarire narakenuye none iyi nka yingororere. Bideri ati nanjye nishwe n'izuba naranyagiwe naraye indaro mbi none iyi nka yinzimanire. Rusengo aranga Bideri aranga. Inka barayipfa bongera kurasana. Uwo munsi bakora ibyo Nyarwaya arangiza umurimo wamujyanye. Yari yanacurishije icumu ry'umuhimba rinini na rirerire n'umuhunda waryo munini kandi muremure. Barikwikira mu ruti runini rukomeye. Nyarwaya ariterera ku rutugu bava muri rwa rukobe bajya mu ngando aho abandi bari bateraniye. Bahagera nijoro. Bideri amutekerereza uko yatoranye inka na Rusengo nuko bananiranywe ku nka imwe hakabura uwayiharira undi. Nyarwaya ashima Bideri kuko yanze kuyimuharira ati kandi iri joro ndamwica nta kabuza. Ubwo Nyarwaya asezera ku ngabo ze ati ndagiye namwe nimugera mu gicuku mutere kwa Rusengo muvuga ibyivugo musese imyugariro bamwe muca imbere abandi nyuma mugota urugo. Aragenda agezeyo aca igicu. Aragumya yumva uko bavuga imihigo yabo. Bagejeje mu gicuku barasinzira. Aromboka no mu muryango w'inzu Rusengo aryamyemo acukurira rya cumu mu irebe ry'umuryango arishinga impirike rireba mu nzu. Ararishimangira cyane yurira inzu yicara hejuru y'uruhamo rw'umuryango afata icumu mu ntoki. Bitinzeho gato ingabo ze ziratera nk'uko yabibabwiye. Basesa imyugariro bavugira ibyivugo icyarimwe. Abari mu nzu kwa Rusengo yarayemo bakangukira mu bitotsi. Ugize ngo arasohoka akibamba kuri rya cumu
ati ndashize mwokanyagwamwe. Rimaze kwica batatu riravunika. Ubwo Rusengo nawe arabyuka arambara arasohoka, ageze imbere y'umuryango Nyarwaya amutera icumu mu gihumbi rimutunguka hejuru y'umukondo, agikubita igipfukamiro hasi ati nkwice Karuretwa imanzi ya Burunga. Abari muri urwo rugo iza Nyarwaya zirabarimarima, ingo zirashya, inka ziranyagwa. Nyarwaya yinjira mu nzu abwira wa mugore Kibero cy'ubukombe ati wambwiye ko umugabo wakurayeho adakomereka, none ntabwo ngusiga. Baramuheka aramutabarukana. Nyarwaya aratabaruka mu Burundi afite ishema, ashoreye iminyago myinshi avanye mu birangirwa. Ageze mu Rwanda atumiza iyo yakuye mu Busoni, inka zirakubita ziruzura, iminyago ibishyano ryose. Ariko kandi mu bantu 3,000 bisaga yari yatabaranye yari asigaranye nk'igihumbi gusa, abandi baraguye ku rugamba. Atuma kuri se ko atabarutse, yohereza n'abavuzi b'amacumu. Mazimpaka aramwitegura, ingabo ziriraba, ni ukuvuga zisiga ingwa. Zigeze hafi y'ibwami bararirimba, iminyago ibajya imbere. Hariho imandwa yabaga ibwami yari yarahawe gusanganira iminyago ya Nyarwaya ibigenza uko isanzwe. Ingabo ziravunywa ziza mu rugo ibwami. Mazimpaka zibonye asanga ari nkeya cyane. Abaza Nyarwaya ati abantu banjye wabaguranye inka abarizo unzanira? Cyo ntekerereza ko nkeneye inka kurusha abantu. Nyarwaya ati none se ko twarasanaga n'abantu b'intwari twajyaga kubicamo bakatureka gusa? Mazimpaka ati mbese nayo yose wagiye woherejwe nande udafite imana n'umugabo? Undi ati ubundi se ko nari nsanzwe ntabara ntakubwiye narazaga ukanyaga, ahubwo ntiwanshimaga ndetse ukanangororera. Mazimpaka aranga ararubira aramuca kuko yateye ingabo icyorezo. Nyarwaya arakerakera abura yajya biramushobera. Abantu bagerageje kumuhakirwa birananirana. Mazimpaka ati najye gutegeka igihugu yatsinze. Bimaze gushoberana haza umusazi witwa Rwugamo, yari asanzwe azi ibwami. Abwira Mazimpaka ati ngufitiye ijambo rikomeye, ariko banza umpe akayoga kuko mfite inyota. Bamuha inzoga aranywa. Bimaze akanya ati reka nkwicare ku bibero maze nkubwire. Mazimpaka kuko yamukundaga by'igikinisho aremera. Rwugamo amaze kumugera ku bibero ati aho kuba intwari ibwami nahaba umusazi. Atodore Nyarwaya umwana w'umwami yatabaye Burundi yica Rusengo mu birangiranwa bya Ntaga, atabarukana iminyago itabarika, none bamuciye arakerakera. Naho jye Rwugamo rw'umusazi nicaye ku bibero by'umwami ndanywa inzoga y'ubuki. Abantu bateraniye aho bahoze basabira Nyarwaya imbabazi baraseka bati umusazi ariguyeho, ni ukuvuga ijambo ry'ukuri. Umwami abwira wa musazi ati mvira ku bibero. Ahamagaza Nyarwaya abyicaraho. Abari aho bamukurira ubwatsi barishima, bashima n'uwo musazi Rwugamo. Mazimpaka abaza Nyarwaya ati ko mbona ugenda utera itako, abo wica ubica ute? Nyarwaya ati ndi inkuba nk'iyo hejuru, kandi n'uwajya kunsiga ntiyansiga icumu ryanjye. Nyarwaya rero amaze kwicara ku biro bya se, inzoga ziratumizwa, ingabo ziravunywa, inkera irararwa. Mazimpaka atega amatwi intwari zimubwira imihigo, zimutura n'iminyago n'ibinyita. Nyarwaya aragororerwa na wa Murundi bajyanaga imikoke aragororerwa, ndetse cyane kuko Mazimpaka yamugororeye na Nyarwaya akamugororera. Hanyuma bagenda batanga ingororano no ku bandi batabarukanye bakurikije uko barushanwa ubugabo. Wa mugore wa Rusengo Kibero cy'ubukombe Nyarwaya aramutunga, banabyarana abana benshi. Ibyigororerwa bihetuye banzika ibiganiro bisanzwe, havamo umugabo mu bari aho bari ibwami abwira Nyarwaya ati dore nguri inkuba nk'iyo hejuru, jye twirutse nagusiga. Abandi bati nimwiruke turebe. Bariruka. Wa mugabo agiye kumusiga, Nyarwaya amukurikiza icumu rimwahuranya mu gihumbi amutsindaho. Mazimpaka agiye kurakara, abari aho bati urarakazwa n'ubusa, uriya mugabo niwe wisengeye urupfu. Bati Nyarwaya yakubwiye ko ari inkuba nk'iyo hejuru,
kandi n'uwajya kumusiga atasiga icumu rye. Birasekwa umugabo ahera atyo. Nawe wa musazi Rwugamo Nyarwaya aramuvuza arakira aranamukiza. Nuko rya jambo ngo umusazi ariguyeho, rubanda bakomeza kuryogeza kuko ryakijije Nyarwaya uburakari bwa se. Bukeye rihimbirwaho uyu mugani ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo, ari wo baca iyo hagize inshyanutsi isanzwe ivuga ibitandampaka ikocora ijambo, bakaryenderaho inkunga yo gukiranura ibyari byabuze uruhero rw'umuti. Kugwa ku ijambo ni ukunguka inama y'ingirakamaro. Ndabashimiye mwese abari bankurikiye, mbabwira ko inkuru zacu ari akagaruka, ndetse ko nzajya nkomeza kubagezaho n'izindi sigamigani mutazi aho zakomotse kugira ngo mujye mumenya n'igihe zikoreshwa. Ndacyari mwarimu Kijana, naho ubutaha. Ciao ciao.